Imbogamizi twahuye nazo mu gutangiza umushinga w'inkwavu. Twahuye n'imbogamizi eshatu. Imbogamizi ya mbere ni ukubona icyororo cyiza cy'inkwavu za kijyambere. Imbogamizi ya kabiri ni ukubona ibiryo bya kijyambere bagura byo kugaburira inkwavu. Imbogamizi ya gatatu ni iyo gukusanya ibikoresho byo kubaka ibiraro. Imbogamizi ya mbere twahuye nayo yari iyo kubona icyororo cyiza cy'inkwavu za kijyambere. Aho twazisangaga wasangaga bayigurisha rumwe ibihumbi 20, ibihumbi 15. Ugasanga dukurikije budget rero dufite twazagura inkwavu nkeya, noneho kororoka ntibizagende vuba nkuko tubyifuza. Kandi nta nubwo twaye gutangira ikintu icyo ari cyo cyose nta nkwavu dufite, tutazi aho tuzazivana. Imbogamizi ya kabiri twagize kwari ukubona ibiryo bya kijyambere by'inkwavu. Ahantu hose twagiye tujya bagurisha ibiryo by'amatungo wasangaga ntabyo bagira. Kera karabaye twaje kubona aho babigira, ariko nabo ikibazo wasangaga rimwe babifite, ikindi gihe ntabyo. Rero ugasanga birabangamye, bigasaba yuko tugomba kugura byinshi by'igihe kirekire. Imbogamizi ya gatatu twahuye nayo ni ugukusanya ibikoresho byo kubaka ibiraro. Mu giturage rero ntabwo ari kimwe no mu mujyi. Ushobora kuvuga uti reka njye mu gakinjiro mfate imbaho 20 nzizane mpite nzikoresha. Hano mu giturage bisaba ko ubanza gutegereza ko hari umuntu uzasatuza ibiti kubona imbaho zo kubaka, kubera ko ugiye kuzishaka kure wazibona. Ariko ikindi kibazo cyabaho cyaba transport, yatuma niba urubaho uruguze ibihumbi 2 ruzagera aho uzubakira ruguhagaze 3. Ubia ni imodoka, nyuma y'imodoka ni ku mutwe, nyuma yo ku mutwe gutyo, ugasanga rero uri guhomba. Akaba ariyo mpamvu byasabye ko dutegereza ko hafi yacu haboneka abantu basatuza imbaho tukabona kuzibona. Ubu nazo zarabonetse, ariko zabonetse zaradutindije. Itaha tuzubaka ibiraro. Niba mukunda Tozi Inoti, muyibwire bagenzi banyu kandi namwe mukore subscribe. Bye.